urisho uwo mukobwa ari wose ya tuvugana mvaga yabyemeye nta kibazo rwose bishobora kurangira gukinishije umuntu agategerezaga rero cyo kupozo yego ko so wamagaye. Hello? Yes. Ugeze he? Okay. Katira aho ngaho iruhande rw'uwo munara. Ubare igipangu cya mbere, icya kabiri, icya gatatu kikureba. Gifite ibara ry'icyatsi. Ya, naho rwose ntugira hano ukata kingura aho ngaho. Sawa. Ntakemuka. Ntabwo ndi bugutegurira umwakirizo cyangwa ntabire. Yes, Halo? Nani huyu? Uvuze ngo? Kumbe ni ibyo. Uzi ko ibintu maze iminsi mbirota ndota ndahantu habi hasa nabo ukuntu kumena ibintu binkururira gufungwa na gereza. Reka ngushimire bro, kandi wakoze uri intwari ziracyabaho pe, urangijije nyine navuga ko ntago ari wikoresheje, shaka ko ari ni marayika pe ungaragara. Anete, bite karibu iwacu rero. Mwakoze cyane. Umuhanda byari bimeze bite? Sanzwe nyine, cyane byo muhanda se subize. Mwese amakuru yanyu. Turaho kubibona hano mu rugo. Twakiriza ikize. Warakonje nyine. Okay, sa. Katwiganirire. Ari nguhamagaye rero. Tugira ibyo tuvugana, tugira ibyo twumvikanaho. Yego. Kandi ntugire ubwoba, nta kibazo. No kugerageza kugufasha. Sibyo? Ndagira ngo ngufashe. Uriya muntu wakugonze abe yakurikiranwa. Ube wahabwa n'indishyi z'akababaro. Sibyo? Ubu igihe gitambutse cyose ubu nibwo wibutse ko nababaye. Nkibaza nanjye buriya narabyibajije, ubundi nkawe nk'umuganga n'ukuntu naje meze wamfashije iki? Ubu nibwo ubyibutse? Yeah. Sorry. Habayeho confusion ariko ntabwo naretse gutekereza ko nagufasha. Naje noneho nsobanuye confusion. Yabayemo nsobanura nyine nk'umuganga. Okay. Wanyiteje kumpamagara hano. Ko nta nari buzagukure. Urabona ukuntu biriya bintu byagenze, ibintu bya accident bari meranje. So ari igihe natwe turi abantu tujya tugiramo confusion. Ariko nakomeje kubitekerezaho numva ntarirarenga hari icyo ngomba gukora. Akererewe rero. Ukumbona nta bushobozi mfite bwo guhangana n'abari abantu. Nabanye nabo si igihe gito nabanye nabo, ariko gake nabanye nabo tabazi.
nta bushobozi mfite rero bwo guhangana nabo. kumbe nuko sha kanyene n'inkoko yanjye mbabarira tube inshuti kandi nzakubera imfura nanjye nzajya nguhe hari uko nzakugenda kandi uzishima ahubwo wowe ukomeza unekere ukomeza umereze ayo makuru nk'uko Imana ikuzanye aba ari gukomeza umbe hafi brother nk'uko duhuye nawe uzi undi reka aba ariko dukomeza runo rugendo nanjye ni byinshi mfite ariko naza guha story wenda Imana izaduhuza nzaguha story nanjye urakoze man akora nishya ntabwo babona Ntabwo mbirimo. wowe banza unyemerere Ndemera ntazabijyamo. Ndemera ntazabijyamo. Oya, babarira. Ahubwo niba ikindi kiganiro mbwire tuganire. Mfite hano iminota mike ndashaka kugenda. ndashaka kugufasha. Nta kosa ndagira ntabwo mbishaka ngewe. Ntabwo birabi narabyibagiwe. Nabaye neti mushyashya. Hano wina n'umwe nshaka kubyibuka. umwanya nawe ufata umwanya utekerezeho neza ndagufasha emera ubufasha bwanjye mbabara nkubaze ikibazo kimwe wamfasha ukansobanurira mu bintu mwiga cyangwa niba na leta ijya basobanura ijya bigisha n'ibiki ntabwo mujya nk'umuntu uje kwa muganga nta kintu mumufasha nyine ngo wenda mwe mwamukurikiranirira ahubwo ndi kwibaza impuhwe mfitiye ubu ngubu n'iziki ya birumvikana uko twiga rero ni nabyo biri mu byo nakoze muri iriya situation ntabwo wari bubashe kumva neza ariko muri muzima wakize nicyo gihe cyiza cyo kugira ngo yumve mbe nagufasha reka twemere ko hari ikosa ryawe mbabarira accident ndagiye akindi umbwira ndagiye pe kandi ntuzongere kumpamagara no ego mama urihuse ariko I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Bigenze bite se ko mbona ziriya mboga zigucitse? Ewana leta arabyanze uriya mwana aracyari umwana Arabyanze gute se kandi? ewana ntabwo ashoboye guhangana n'abakire kandi namubwiye ko ushobora kumufasha Cyangwa umukobwa ushobora kuba yateye ubwoba n'iti akabura ariyo mpamvu ari kubyikuraho ashoboka nabyo sinamenya gusa ikigaragara aje gutsindwa ariko dogita nubwo wenda ntazi uwo mukobwa ushajije ukuntu ameze ariko na kano kavuye ahangaha isa zanjye imana wafatiraho bati urasazwa n'umuntu kwa nini kandi imboga zituzanye ya afata umwanya ahubwo byari bazazana agacupa tukamanura ubundi agahinda kakarangira zana icupa tubinywere witekerezeho amazi
dukize ni ibintu nari ndi kwirebera. ndabona ariko ufite noneho akantu k'ibyishimo ninde Njye mwaganira nta kibazo mfite nawe ni ibintu nari ndi kwirebera gusa. nibyo kuzi ko umaze neza kwiyakira. Mama niyakiriye kera wenda nyine icyangoye ubundi rega nagaruka Mike yanyanze. Icyangoye ni ukuntu abantu muri sosiyete nyine babifashe kuko nyine numvaga gusohoka abantu bakanseka ibiki ari byo biri kugora, ariko ubundi kwa Mike yanyanze nanjye se ko ntamukundaga ntabwo ibyo byari ikibazo. Nababajwe n'izina ryanjye ukuntu nasebye ke nabyo nyine uko iminsi igenda mbimenyera. cyo ngukundira uri uwa nyoko. erega hari n'ibintu tugomba muri make kugira gute nko kwirengagiza cyangwa se gutesha agaciro. Igihe turimo buri muntu wese uramutse wiyambuye ubuzima ukomeje kwibabaza ni wowe wiyambura ubuzima. Abandi baraseka nyine bakishima bakajya gute ariko ugiye kubishyira mu mutwe wowe urimo kwiyica kurushaho. Rero kuba wariyakiriye very good cyo ngukundira. niko bimeze da. Ese wowe makuru sabo aho wagiye nta wabonye ugaruka amahoro kagenze ku muntu ugarutse wahinduye mwamujye umuhungu umuntu yagiye hanze agarutse abaza undi ariko se ko wagiye ngo ko wagiye amahoro ngo wabonye uyaza undi ati nabonye nyaza none wabonye uyaza ntabwo ndi muri mode yo guseka mbabarira. Oya mbwira ngo nabonye nyaza byibuse. Ntabyo mvuze. Shambe waretse umva umunsi wanjye mbere. Nonse byagenze. Shabyihore nanjye byanjye sisiko nakubwiye. Ibyawe ko mbona biri guhurira na telefone maze kwitaba mukanya. Tagwamagaye. Nakubwiye n'ujya kuva hano ngende bitonze. Ukumva noneho nawe byawe bavugaga kuri telefone. Baramamagaye. Ko sinzi n'umuntu umamagaye wari ariko umuntu aramamagaye. Arambwira ngo yasanze ngo ibyanjye ngo bari kumpiga mama. Nyine mama ari kumpiga. Bari manashakisha Mariya. Bari manashakisha ngo either kufunga cyangwa bakanjyana muri Amerika ngo bakanangurira. Ubwo bazakubonera niyo gahunda. I told you have to be ugomba kwitonda. Bitoroshye. Genda nakubwiye. These people ntabwo batureka ngo tugende gutyo bebe. Barabizi uko natwaye amafaranga, barabizi ko. Anyway. None se ako ntabwo yakubwiye nyine ko bamenya aho uri. Ntabwo baramenya aho uri. Konshakisha anytime no kuvuga cyangwa Nyamerika. Ibaze ko bafite na gahunda zo kungurisha muri Amerika. Oya. They want to sell. Ubwo niyo gahunda bafite cyagiye. Birashoboka. Tugomba kuba abanyabwenge rero. Open your eyes. Fungura amaso yawe buri ubone ibi bintu. You have to see where the situation is going. Otherwise we're in a mess. Okay. Ariko uretse kumaninga aho ngaho mbwira byagenze bite ko nta bihuriye. Dr. kubwira nta bihuriye n'ibyo ariko nabyo ndumva yambwiye ngashaka ngo tujya kuri polisi mwajya ngo kuzura ikirego bya bindi byarira ngo barangonze. Kagere inkuru komeza. Umeze iki ngera umva ibyo ngibyo none komeza umereze story yose. Na story nambwe ntabyo. Kugira ngo mbone ahantu menera mbone ko ari ahantu bihurira. No. Mbwira ibintu byose yakubwiye bebe. Okay. Nagiye kamera ku murongo. Nagiye niyo namusanze aransuza turaganira n'abana badaheruka n'izderukana kwa muganga. Arangije arambwira ngo ashaka ko
ikirego cyanjye kijyana kuri arashaka kurega guhagurutsa ikirego. yes ubu ndakubwira ko umutima wanjye utuje uzi se n'ikindi ngomba gusubira muri Amerika. Nta mpamvu yo gukomeza kwicara hano kuko ndabona ko umaze gusubirana nta stress ugifite urarya neza urarya mugasinzira ubuzima bugomba gukomeza nanjye naho ngiye gusubirayo mpangane n'ikintu gishobora gutuma mbona amafaranga bari abagore kubera ko banyica ega ma nta kintu bitwaye n'ubundi ngiye kare kose narakubwiye ngo uzigendere ngiye nta kibazo mfite kandi uko ugiye nibwo wakomeza kubona amafaranga tugakomeza kubaho neza nabari yaregaye kubishyura tuzayakorera iminsi y'igabo uzayitubishyura ego ndakubwiye ngo mu cyumweru kimwe ndaba mbishyuye kandi umva nta birenze ikindi rega ari igipini ngomba kubatera nk'umuntu mukuru ngomba kubabwira yuko nta nubwo nabemerera ko atakije bakorega nzu ubwenge namara gucakira rira faranga ryabo nkabasubiza ntabwo ari kunzi nkayabasubiza mbabwira ko bitakunze ahubwo ndimo kubashakira uwundi none ahubwo nari ngomba kubasubiza kuko bumva ko bafite ibitekerezo by'uko nzababonera undi mutipe bakavuga bati okay uyadusubiza noneho yagumane wa mugani ukomeze mamuzubwenge mfate reka nganye gutya naraciye mu bintu byinshi mukobwa wanjye amurarenze pe kuva mu gihugu ukajya mu kindi gifite n'iterambere rimeze kuriya ngomba guhindura ibitekerezo ngewe ngomba gukira nkazagura n'indege nkenesha ahubwo nanjye natekereje nsanga ngomba gusubira mu kazi ya nibyo sawa rero reka ndebe twumva ntunganya komeza uganire no mwaganiraga sibyo kajya kuri gwa kugonza akamenya icyakababaro umuntu nyine wagonze nibyo ngibyo ni ukumfasha nka dogita ntabwo yabikoze nubwo nangaga kujyayo mise mbona impamvu agombaga kujyayo kandi Imana ibabarire kubona natekereje nabi uyu muganga atandukanye n'abandi bantu ndimo ndabikurura ndabyo umuntu uri kugira inama y'ubuzima yes njyewe ndi wo mu rugo nta kuntu nabikora barandeze uriya muryango ariko dogita niba agiye kubikora ni wowe ni chance yawe reka bikore ufite uburenganzira bwawe ubwo ni uburenganzira bwawe nta muntu ugomba kuryamira ijanja ukandamizwa you have your rights mureka afungura ikirego abijyemo uhabwe indishyi y'akababaro ahe n'andi mafaranga yiyongere mu yindi mari pepe ndakumva ariko bari abantu kuko tuzangana n'utu usura batinya iki hari icyo upfana nabo nawe wahakuriye koko none se ntabwo bari kumushakisha bandetse nkagena nkarya amafaranga niba nkiri umwana wabo ahubwo bakaranyongera n'andi nkabwira nti nkibakunda niba koko ari byo abantu bari gutekereza kuncuruza do you understand uburemere bwabyo open your eyes and see fungura amaso yawe urebe avoka nicyo n'ikindi kibazo mbazamo ibintu by'avoka amafaranga tuzakura ibyo bindeke narakubwiye ndi umugabo I am a man I know how to do this I will deal with this right fine uranyizera kuva uyu munsi baby ubu hari ikintu bita ngo ni indyankurye mpiga ngo uhige amafaranga twariye ni indyankurye ubuzima turimo ni indyankurye si uko tubuze ibikorwa I promise you nzaguhereza ubuzima bwiza ikintu ugomba gukora ni kimwe hagurutse icyo kiregaye n'amafaranga tuzabona erega tunatsinze iyo baguhaye amafaranga y'indishyi y'akababaro avoka uriya yaguhereza baguhereza inde wowe wo twafata tukishyura mu avoka nyuma ku mafaranga baduhaye that's a target kandi wowe wabikora nta kintu mupfana batwiriyeho turacyabeneguraho iki yamaze akubwiye ngo ntunkarabe ngo urayabwira ngo nta mbyiro nari mfite kandi uhagaraye n'ingwara fo n'ibinyarwanda byinshi we are outside baby we are making money now at the matter of fact you see this life if you don't think big there's no balance
Love you. Love you, baby. Right. So shit. Urabitekereza iki? Duko. Uremeranya n'imigambi ngo hari inyange ya Dr. Nuko ibintu byose mbigusomeyemo. What is your take on this? Reka mfate umwanya mbitekereza. Really? Yirebye ukarebera uradufite igihe cyo gutekereza ko cyari. Basi akanya gato ntabwo ari mu mwanya munini gato. Koze. Jambo na mahirwe n'ukuri atari njye yagenewe. Burya koko hari ibintu mu buzima udahitamo, aho uvuka ndetse n'ukunda. Ntiwahitamo kuba umukire cyangwa umukene, byose ni Imana ibikena. Niyo yonyine iguhumuriza umutima, niyo yonyine ikubwira uti mwana wanjye komera. Ntacyo uzaba ndi kumwe nawe, humura mayinota. Ariko uriya muganga ni impuhwe mfite koko cyangwa ikindi kintu cy'ibyishimo? Cyangwa ushaka ikibazo afitanye na Ariella akaba ariyo mpamvu wenda. Mana, biraba ibyuya ntibibe amaraso. Mana nziza, Uwiteka Mana y'icyubahiro. Mana nagira ngo uburinzi bwawe bumbeho, Mana wungu bwambayeho kuva kera. Uburinzi bwawe bumbeho mu izina rya Yesu. Mana ibyo ndi murabizi Nyagasani, mbere yuko ndyama natangiye kuryama. Nyagasani ndagusaba kugira ngo Mana bakomeze bahugire kuri ya rugamba, bahugire ku kirego cy'umukobwa bahagurikije, cyo Anete yahagurikije. Data Nyagasani ngiye mbacike gutyo mu izina ryawe. Mana waravuze ngo tugusabe ibishoboka byose uzabiduha. Mana ntacyo nakuburanye. Mwami ndategetse waduhaye ububasha bwo gutegeka. Bahugire muri iki kirego cy'umukobwa bahagurukiye. Mana ngiye mbacike. Haleluya. Ushimwe himbazo kandi umuhimbaraga Mana zo guca muri ibi. Ndabyizeye ko uzabikora. Uri Imana itabeshya, uri Imana zo kureberera abo hasi, turiberere Mana. Uru ngo rukundo rwanjye, uyu ni umugore wanjye ndamusengeye. Ntacyo uzaba, sinzacuruzwa, sinzatwarwa ku gasi. Imigambi y'umwanzi Satani ndayirigatanya mu izina rya Yesu Kristo. Uriyo muri aya masaha bahungiraho, babura uburyo, babura amahoro, bagende bagwiyo, bagende batyo mu izina rya Yesu. Bana barandebereye ndabyemera, ariko aho bigeze wa ngo igihe kizagera umwana atandukanye na se na nyina ajye gushaka imibereho ye. Mwami bana nanjye muri uru rugamba nk'uko Data Nyagasani wabanye adariye mu rwobo rw'intare. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Birashoboka ko Ariella ashobora kuba yarateye ubwoba Anete, ariko nanjye ndakora uko nshoboye kose nanjye mwimure.
myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time. My boo. Sherry. Wake up for breakfast. Ukutaimena baby, baba yako ejeka. Shayana, shikela kwa basa ni yawadinde. Igitabo cy'umuhanuzi Hosea. Ariko baby. Uwaruri muri Hosea. Uribuka n'ahantu wasomye? Ndayibuka manzi. Uyazanye. Matayipa. Kandi bana gapapuro ndicaye kuri Hosea muri karitsiye. Kana nokeya. Baby. I told you. Come back. Shamenye narose nabi. Kumva naniwe. Umugore ngeze kuryama nota yakaye mite. Yarose ndayavuye. Abyitse koko asanga undi yari padiri. Umugore yari padiri. Undi yari padiri. Padiri. Noneho yarabwirizaga mu rusengero. Aba bakajya bamutwara bakajya kumuhingisha. Umunsi umwe mu gitondo abyutse. Nakuri ko Imana yisanze ku rusengero afite uburimiro. Uburimiro ni? Uburimiro nyine ukuntu kwa kundi bahinga. Nyine ibitaka. Kuri aritari byarabaye. Abona afite ibitaka. Yarirukanse kuri cyacu direct. Ubwo nge naraye ndwana. Hari abantu bakabyinzozi. Nyine nge naraye ndwana. No. How was your night? Very great. I need you to take this. Wake up. Come on, good to sky my food. Okay. Urashaka gushyiramo ruswa. Kaza nawe. Nawe. You cause it. Kozamo. You cause it? You cause it. And then you eat it. You eat it. Ego. Anyways, babe. Niki nazagukore? Aha. Ngusomere mu barebi. Ndagushimiye ahubwo ku bwa care. Zana breakfast. Yegamaho. Yegwegamo bwawe. Ni webwegamo bwanjye. Oh shit. Mukuru abantu barapfuye bose. Abasore barapfuye batakanye inzara. Byanye. Oyo kubita ibiryo. Biti ibiryo. Unateke. Teke. Nateke pasta. Bane ngiye gutekera. Uzi ko numva ngo muri Amerika niba muri Amerika bajya mbona amafilime. Abakozi bagira. Ngo umugore ngateka ku manywa cyangwa nyuma muri mu rugo. Ndagateka nijoro. Byose byara Caritas atagiye kungurisha ngajye nteka muri Amerika. Amfarabaye. Byararangiye Imana yarabicishije. Imana dusenga ntabwo ari bayari. Nonese. Ebinde bitekereje. Yo gukomeza ikirego. Yego. Tubikora ahubwo. Nabyemeye. Ariko uramfasha nk'ukuntu wambwiye. Kinyankore baravuga ngo twashuba twanya. Twashuba twanya. Bivuga iki? Uturunge turanyweye. Uturunge turariye. Okay. Yes. That's my woman. So rero kugize ubwenge. Naho Shatse kuvuga ngo ntago najya gukenge se. Biri baratanye vango bari abantu ngo urabona twabajya ngo urabona twafungura ikirego twabashobora. Nubwoba ni ingenzi rimwe na rimwe. Se wowe ntuzi ko twabanye nabo subazi. Bibi nzakugwa inyuma. Nuko ikibuno ari pata n'umuntu kibi inyuma y'umuntu nzakugwa inyuma. Nishaka mbema nijya ikibuno cyawe. Kugira amagambo. Ayisuya. Use mubeshye. Okay. Mwana barambayije gushaka kuzabiki. Abakobwa b'iki gihe. Giye mbona benshi biga be. Muzamene nk'abakobwa b'iki gihe. Ahiga kera ngo barababaza. What do you want to be when you grow up? Me teacher, doctor.
undi mimi teacher nurse engineer pilot ngo nyuma ya university na secondaire. Hello guys, sasa najya mbabereke, this is my makeup. Uyu munsi najya mbabereke makeup nakoze, ibiryo nariye, makeup nakoze, ibiryo nariye. Uyu munsi twagiye KFC twaguze inkoko, murazibona zifite utugufa dutoya, muratubona. I don't want it to be that stupid. Arushoboka. Shaka ubu muri seya. Hapana kuza hello guys, my Viagra, hariya bayita Viagra vlog ya yindi. My Viagra. You see, uyu munsi Akibyo bibonaye. Simbibona se kuri social media. Umwana akarangiza university akarangiza secondaire, umwana akaba atakibeshaho. Akazi kabaye YouTube. Nzakubone muri biriya bibo. Babe, ntabwo ngiye byumvikana. You have to be umugore. Icyo bitate umwana to be umugore. Ahubwo reka mwiyongeze imboga z'abako. Unyi? Mwiyongeze imboga z'abako. Gute? Come on, sleep here, come on. Matayo 5 aravuga. Umugore mwiza umuntu amuhabwa n'Imana. Kandi umugore mwiza umugore Mu biki se kandi? At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.